Yes, reka nizere ko umeze fresh, nizere ko umeze neza. Wowe utameze neza ihangane cyane. Nuko nguko gahunda zimeze ngira ngo ku mashusho yacu muri kubibona gahunda ukuntu zitwaye. Ni umusore ngira ngo uri kuri Karama, abakobwa b'ubu ngubu n'abasore b'ubu ngubu ngira ngo kujya mu rukundo no kubanza mukitonda mukamenya ibyo mugiyemo ari ibiki kugira ngo bitazabagiraho ingaruka. Wenda muba mwahisemo ari ibiki mugiyemo wenda nuko biyanga, ariko tujye tunasenga Imana kugira ngo iduhe ihishurirwa tumenye ibyo tugiyemo ari ibiki, tumenye igihe tuzamaramo ari ikihe, ngira ngo icyaba cyiza cyane kurusha ibindi ni ugusenga, kurusha nyine kwiringira imbaraga zawe cyangwa se kumva ko wakora ibintu wiyoboye. Mujye musaba Kristo kugira ngo abayobore mujye mu byo mujyamo. Ngo ku mashusho yacu murahabona umukobwa uri gusanurira gusa n'umusore nawe yateje urujijo aho ngaho, aho umusore yaje umukobwa agiye gusezerana mu murenge cyangwa se gusezerana mu mategeko, aragira ati njye uno mukobwa ntago yansezeranira imbere kuko natanze inkwano iwabo, natanze inkwano iwabo, ariko umukobwa arongera arakwa bwa kabiri ubungubu uje mu murenge. Rero nabimenye cyane ko twarana abana twibarukana umwana umwe, biza kurangira rero tutabanye. Nuko rero umukobwa ahitamo kuba yakikorera ubukwe ahandi handi. Nuko rero yabaye rero Gitifu wari watangiye gusezeranya yahise ahaguruka abaza umusore nimba yaba yarakoye barasezeranye byemewe n'amategeko. Umusore amubwira ko batasezeranye byemewe n'amategeko. Nuko rero Gitifu umurenge amubwira ko ibyo ngibyo rwose bizakemurirwa mu murenge kugira ngo mu kubyumva ibyo yamusubije, yamubwiye ko ibyo ngibyo bizakemurirwa mu murenge, ko mu muryango, ko ibyo ngibyo bitakemurirwa ku murenge, cyane ko atari bo babasezeranyije, yagarize ko abasezeranyije rwose twari kubikemura, ariko ubu ngubu nta kintu twakora kuko ntabwo ari twe twabasezeranyije. Nuko nguko gahunda rero zizagenze, nuko nguko executive ijya bikemuye. Gusa umusore akomeza ateza urujijo rwinshi ahangaha ku murenge, ngira ngo uri kubireba hari abantu benshi batandukanye, ni hano mu karere ka Gasabo niho byabereye. Umukobwa rero yarize arahogora, gusa nubwo byagenze bityo ntago byabujije executive kubashyingira, byaje kurangira abashyingiye kuko umusore baje gusanga batarasezeranye mu murenge. Bityo rero bavuga ko mu buryo bw'amategeko bo batemerewe kuba bakica uwo murenge kuko n'ubundi bajya kubana umurenge utigeze ubimenya. Bavuga ati rero niba tutabimenye mujya kubana ntabwo twaba aba batandukanya, ntabwo byashoboka. Ya umusore rero ngira ngo nubwo atanyuzwe ariko nta kundi nyine n'icyo cyemezo n'icyo cyemezo executive yafashe arakimubwira, amubwira ko ari uko gahunda zigomba kugenda. Umusore nyine yabyubashye abona nta kundi kundi yabigenza. Umukobwa ngira ngo uramubona kwiyumanganya byanze, ararira ararira arihanagura, ariko biza kurangira asezeranye n'amasoni menshi, y'amasoni yari yabaye menshi cyane, ariko nyine byarangiye asezeranye kandi umurenge wagenze neza. Gusa umuntu akibaza ni gute umukobwa agiye gusezerana atabwiye umusore ati nubwo aribyo tutahuriyeho uko twaba tubana, ariko ubu ngubu nyine ngiye gusezerana banze ubimenye, ntibigutungure numbona nagiye gusezerana, ariko umukobwa agiye gusezerana nyine umusore atabizi, kugeza ubwo umusore afashe icyemezo cyo kubasanga mu murenge akajya kwica ubukwe. Ni ibintu bitari byiza, ngira ngo byaraneze, sinzi igihe bizarangirira, ngira ngo musigaye mubona ubukwe bwinshi bupfa bitewe n'impamvu yo kutumvikana hagati y'umukobwa n'umusore. Yanatanze impano none ukuwe bwa kabiri uti narasabye ndakwa, none ugiye gushyingirwa n'undi uti twarabyaranye, none ushyingiwe n'undi mugabo utita ku bana banjye uti twarasezeranye none ugiye gusezerana n'undi dufitanye isezerano. Hari umuntu usezeranira mu murenge wa ngaha akaba yajya mu wundi abona byanze n'umugore bari kumwe, akaba yajya mu wundi murenge batamuzi cyangwa batamenya ko yasezeranye, agasezerana ubundi bwa kabiri reka wenda uko bizagenda bishoboka bazagenda babishyiramo imbaraga ku buryo wajya uva mu murenge ujya mu wundi bigahita bigaragara ko wasezeranye, kugira ngo utabeshya kuko hari ingaruka ni nyinshi. Nimba ugiye gusezerana ufite abana babiri cyangwa batatu, ukajya gusezerana undi mugore atabizi cyangwa iyo famiye itabizi, uko ushyize ubuzima mu kaga bw'aba bana, usize ubuzima mu kaga bwa wa mudamu,
kumva nyine hari bice byinshi uba wangije, hari bice byinshi uba wangije cyane, byinshi bishoboka. Ngira nk'uko bibera ku mashusho rero, umugabo n'umugore bakomeje bahoberana rwose bishimanye, ariko umugore n'ubundi bikamwanga mu nda, agatekereza byinshi, agahita ko asuka amarira, asuka amarira uko yabyibukaga rwose, yitaga ko asuka amarira. Nuko nguko gahunda zagenze, ngira ngo wowe udukurikiye reka nizere ko utazagwa mu mutego nk'uyu nguyu, cyangwa se nizere ko iki kibi cyangwa se iki cyago kitazakugaragaraho, byabagaho mu mwa, byaba bibi cyane, uhora wumva nk'ibi ngibi nawe ukifuza cyangwa se ugashaka kubikora, tukabona ejo byakubayeho. No gusenga no gusenga kubera yuko ingo zacu ziri aharindimuka, ingo zacu ziri aharindimuka. Kako nimba ndi umuntu w'umusore, nimba ari umuntu w'umukobwa, ariko ugasanga nyine ntabwo biri gucamo fresh, nimugize urutete nurabibi, byavuga ngo nimba uhuye n'umuntu mu kabari ubwo nyine uremera akaba umusinzi, muzajya mubona mutyo. Nanjye sinzi aho muba mwahuriye, ariko nyine ahuriye n'umuntu ujya umenya ko aguha rwose uko muzabana. Ariko ingo zigira ibyabyo, ingo zigira ibyabyo, ushobora no guhura nawe ahazima ntibikunde, ariko nyine icyo nagushishikariza, nimba uri umukristo, nimba uri umusore udukurikiye, icyo nakubwira kurusha ibindi byose, nagushishikariza gusengera urugo rwawe, nagushishikariza gusengera umudamu muzabana nawe, nimba uri umukobwa, icyo nakubwira kiruta ibindi byose undi yakubwira ni ugusenga, kugira ngo Imana izayobore, izakuyobore mu guhitamo uwo muzabana. Ikindi nabwira urubyiruko rudukurikiye, usigaye usanga muri ino minsi hari impamvu tugendera tujya gushaka uriya muntu wo kwa kanaka, afite amafaranga, afite ibiki n'ibiki, ugasanga nyine hari byinshi tugenderaho kuko tugiye kubana. Reka nkwibutse ko urukundo rutagira ikintu rushingiraho, urukundo rusaba gukunda umuntu gusa. Niba ukunze umuntu kuko afite ibintu, niba ukunze umuntu kuko afite imitungo runaka, ibyo ngibyo ntabwo bizaguhira, habe n'akangaka na gatoya. Ikizaguhira, kizakubera cyiza, ni uko wakunda umuntu. Kuko umukunda utageze ikintu ugenderaho ngo ni mugufi, ni muremure, ni igikara, ni inzobe, ushobora kuzamukunda ari igikara ije akitukuza bikarangira utakimukunze. Nyamara n'umukunda kubwo urukundo gusa, azitukuza wihangane. N'umukunda kubwo urukundo gusa, ikintu cyose kibikiza amahoro wihangane. Ariko n'umukunda hari icyo ukurikiye, uko byagenda byo kose, uko byagenda kose ntabwo byashoboka ko nazarambana, kuko akabi kazajya kaba kose. Nyine wumve ko umuntu yakubereye mubi, ntiwumve ko ikibi kibaho. Kandi urugo ntabwo rwose urugo ari paradizo, mu rugo ni ishuri, urugo ni ishuri. Urirangiza rero upfuye, cyangwa se urirangiza umwe muri mwe agiye, cyane n'ubwo uba urirangije, niba agiye hari abakomokaho, abakomokaho mugomeza guhangana nabo, mugahangana n'ibibazo byabo uko byagenda kose. Rero urugo ni ishuri, abatekereza ko urugo ari paradizo uribeshya cyane, uribeshya cyane. Rero umukobwa udukurikiye na inkwano nimba bazitanze, bikaba ngombwa ko ari cyo utumvikanye n'umusore mu by'ukuri kujya gusebera ku murenge bakutugaragariza ngo ari inkwano z'abandi, ntabwo ari indangagaciro. Ibanza ubikemure muri famiye, ubwire umusore ati hari ikibi wankoreye, ntabwo nifuza rwose ko nabameza kubana nawe. Ubimubwire umubwize ukuri, then umara kumubwiza ukuri nyine agende, nawe ugende, ariko azi impamvu mutandukanye kugira ngo gahunda zigende neza. Naho iyo ubikoze gutyo agenda akwise umuhemu, agenda rwose mudatunganiranye, nuko gahunda zimeze. Kandi mu muco nyarwanda na kirazira, ibyo ngibyo ndumva byajya muri kirazira kugira ngo ujye ubikora nyine wumva ko ufite ipfunwe. Niyo mpamvu usanga ku murenge wariye inkwano z'abandi, cyangwa se ugiye gucinya umugore wawe ugasanga ufite isoni nyine zakurenze. Ntabwo ushaka ko abantu bakuvugisha, ntushaka ko hari uwakuvugisha, kubera nyine ibyo wakoze biri muri kirazira, biri mu byanga n'Uwiteka, biri no mu byangwa n'Abanyarwanda. Niyo mpamvu wabikoze rwose batakubona nk'umuntu mwiza, cyangwa se batakubona nk'umuntu wakoze ikintu kizima. Nuko nguko gahunda zimeze. Kwa subscribe niba utarabikora, kugira ngo gahunda zijye zigenda fresh sana, gatanu kuri gatanu. Kandi nimba udukurikiye uteganya ubukwe, jya usenga Imana kugira ngo ikuyobore, kugira gahunda zigende neza. Naho niyobora rwose urugo rwawe ntabwo bizamera fresh n'akangaka na gato. Sangiza ino video abandi nimba wayibonye, kugira ngo birinde ikibi nk'iki ngiki. Mu by'ukuri biragatsindwa,
kugira ngo ube ugiye gukora mariage ugatangwa imbere n'iki kintu ngo ubukwe bwawe bwombe buhagarare buhagaritswe wenda n'ikintu wikururiye nkuko byagendeye uno mukobwa ntago ari ibintu byiza rero kora subscribe kuri Baraka TV kugira ngo gahunda zigende
Bashingiranywe ko amategeko y'u Rwanda ateganya.